Kandi no kwirinda iraha, kuko baravuga ngo iraha ni indyarya, ngo iyo rikuvuyemo isi iragusema. Nyine sinshaka ngiye kongera kwicuza n'iri na rimwe. Urakoze cyane rwose ku mpanuro nziza. Wenda mbere y'uko twanasoza n'ikiganiro, turashaka noneho kugeza ubu rero, uretse kuba uri kwiga, indi plan waba ufite hano muri Canada yaba ari iyihe? Hano muri Canada, njyewe intego yanjye ni ukuba umugabo nk'uko nyine ndi igitsina gabo, ariko nyine bibe bitandukanye. Nyine kuba umugabo buriya afite byinshi agomba, niyo mpamvu yitwa umugabo. Hari ukuba nyine uri igitsina gabo ariko utari umugabo. Njyewe inzozi zanjye hano, ikintu ndebaho nyine ni ukuba nagira umuryango nanjye nkomokaho, nanjye nkaba umugabo mu bandi bitari.